Umugabo yari kumwe n'umukobwa we bava i Kigali bajya mu cyaro. Mu nzira bahari ihuta umugabo waragiye nawe mu cyaro. Baragenda bakata amakorosi bakata ayandi. Wa mugabo Mahera ivuti acisha akaboko inyuma agenda akorakora wa mukobwa atangira ku mavi agenda azamuka gahoro gahoro wa mukobwa aramureka. Ageze hejuru gato ese wa mukobwa yari yamubonye kare afunga feri cyane n'umujinya mwinshi. Abwira wa mugabo ati ibyo ukora ni ibiki nta soni? Wa mugabo amusubiza yisekera ati none se iyo ushyize agati mu gutwi kwawe haryoherwa agati cyangwa ugutwi?